ujye kwihengekana na baba sambanye ngo murajya kurya abana. He? Uzi ko ari umuntu ubaze nk'iryo jambo pe ngo ni ukurya abana. Mu izina rya Yesu. Kandi ejo jambo sindishakira ijambo. Ah okay. Nigwiriye ko kari nimbokisi. Ubundi wirira ubuzima rata ntacyo. Wirira iri jambo sindishaka. Ariko di nagira ngo mbabwire ngo dukwiye kuzirikana Imana kandi tukazirikana imirimo y'Imana. Turabashohoje mwese abakomeje gukurikirana Kwizera Yesu TV. Turabashohoje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turasohoza abo mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye uko mugenda muyikurikirana, kandi turasohoza abo mu bihugu by'ababanyi by'abaturanyi. Turasohoza abatuye muri Afrika mwese mu bihugu bya Afrika, kandi turasohoza cyane abari muri Amerika ya ruguru, Amerika y'epfo, abari muri Australia, abari ahantu henshi cyane cyane mudukurikirana rero muri benshi. Turabashuhuje mu izina rya Yesu. Ntago twarondora ahantu mutuye, gusa turabakunda kandi turabishimiye ko mukomeje kubana natwe, mukomeza kubana natwe muri ibi biganiro. Ubu rero narinje gusubukurira aho nari nacumbikiye cya gihe, mbabwira yuko ari ibiganiro bitatu tuzakora kuri ya nkuru ya Rahabu, ukuntu yahishe abatasi. Hanyuma njyewe ni mukesha Imana Emerita, nzwi ku izina rya mama, nzwi ku izina rya mama Charlene. Nkuko tugiye tubana, Imana y'amahoro ikomeje kubana namwe, ikomeze kubakomeza no kubana namwe mu bigeragezo, mu bibazo no mu bisubizo byose. Ndabizi ko nta bibi bitagira ibyiza, nta n'ibyiza bitagira ibibi. Imana igenda ituvangira kandi byose ni byiza kuri twe. Rero dukomeze tugubwe neza n'ijambo ry'Imana. Ubushize twaganiriye ku kintu wakora Imana ikakikwibukiraho, hanyuma mbemerera yuko tuzakomeza ikira cyigisho na ama episode, ariko ndashaka kugera kuri episode ya kabiri. Ndashaka ko uyu munsi tuganira kugira ikintu kigutandukanya n'abatizera. Abantu batizera nawe wizeye mukwiye gutandukana mu mico no mu myitwarire. Ntago nari nkubwiye ngo muzareke kubana, muzareke gusangira no kugirirana no kugenderana, ahubwo mugomba gutandukana mu mico. Hanyuma tugiye kureba twifashishije ijambo ry'Imana twumva iki bivugaho muri Yeremiya ibice 39 umurongo wa 17 ngo ariko weho ho kuri uwo munsi nzagukiza, ni ku Uwiteka avuga. Kandi ndumva nanagarukira ahangaha, ariko weho ho. Nagira ngo rero mbabwire buryo Imana izi aho twirirwa naho turara, izi uko turi n'uko tubayeho, kandi ibyo dukora byose bigaragara mu maso y'Imana nk'ibyambaye ubusa. Ahubwo nashakaga kukubwira ngo nimba uri umukristo bawe bawe n'ugusuye iwawe bibone kuri we. Nuba umukristo n'ukwandikiye muri telefone uko ukubaza n'uko usubiza ubewe. Nuba umukristo nabo mukorana babibone kuri umukristo. Reke mbabwire, Petero yihakanye Yesu. Burya naho uhisha kuri umukristo ariko barakuzi. Burya iyo uri umuririmbyi ntabwo ubuza bicaye mu rusengero, nabo uzajya kwaka serivisi cyangwa n'abazayikwaka baba bicaye hariya. Iyo uri mu rusengero rero uri kuririmba, burya bose baba bakubonye. Iyo urimo kubwiriza, bose baba bakumenye. N'iyo babona uhora winjira mu nzu y'Imana ujya gusenga, burya nabwo barakumenya. Hanyuma rero iyo ukosheje gatoya ukagira amanyanga ukora, bahita bavuga bati ni wa muntu. Nagira ngo mbabwire ngo ndifuza yuko ubaho mu buzima utandukanye n'abantu badasenga, mu mico yawe no mu myitwarire yawe. Kuba ubasiga ukajya mu rusengero bakajya mu kabari, ugomba kwerekana itandukaniro. Wabwiye abantu bose ko wabaye umukristo, bagomba kumenya ko ibyo wakurikiye nimba ari ibiki.
abantu bose barabizi yuko uri umuntu usenga niyo mpamvu bigomba kugaragara koko kusenga niyo mpamvu nakubwiraga ngo ntukifuze gusa n'abandi no kwisanisha nabo ntukifuze kugira imico n'ingeso zabo rero haba aho ukora mu kazi bajye bamenya baturiya muntu no mu Kristo koko Petero rero narindi kubabwira yabonye Yesu ikiboko kiri kurisha hari igihe abantu bakubitana n'ibyago n'amakuba barimo gukubitwa mu buryo bw'ubuzima bakihakana Imana kuko hari nahujya bakavuga bati harya nturumurakorera ibyo tenye umuntu kubwira ati harya simba nusenga burya bayavuze ati ibi bintu sujemo ubije muti mureke mbabwire Petero ngo amara kubona ukuntu Yesu bamugize hanyuma ngo atangira kubihishamo hanyuma baraza baramureba atari ku iki kintu cyari kumwe n'uriya mubeshye aratinda rengana ntitwari kumwe amwihakanaga aka gatatu ariko ngo baramwitegereje baravuga ngo barasa uko biri kose rero naho wabivanga ukiyoberanya burya barabizi kuri umurokore bafite ahantu henshi bakumenyeye bafite n'ibintu byinshi bikuranga bigaragaza ko usenga niyo mpamvu ko ukwiye no kubitwararikaho Petero abayihakanye Yesu gatatu aravuga ati ndakurahiye ngewe nta hantu muzi ariko Yesu yari yabimubwiye ndakwinginze mu buzima bwawe bwa Gikristo ujye uharanira kudasa n'abandi ikintu cyose cyatuma usa n'abandi ujye ukirinda kuko iyo uri umukristo ukisanisha n'andi mahanga ugakora amanyanga nka yabo ukabafasha kubeshya ukabafasha kwescroka ukabafasha guteka imitwe ukabafasha kwiba mu kazi ukabafasha kubona ibintu by'amanyanga n'amafuti ibyago bigwirira abapagani iyo bije nawe bikugeraho inkoni Imana yapangiye abadasenge yije kubahana nawe ubigenderamo kuko wifatanyije nabo Ujye ugerageza nubwo bigoye nubwo bikomeye ariko ujye ugerageza kwera imbuto ahantu hose uri nimba uri umukobwa ukijijwe ujye ugaragara mu bandi bakobwa ntugakora amafoto nka yabo ntugakora amanyanga nka yabo ntukambare nkabo ntugase nkabo ntukajye umva mu bikorwa byabo byose bitubahisha Imana bitari byiza ntukajyeyo kuko kutajyayo kwawe no kutisanisha nabo no kutasa nabo ni umuti wo kubavura kugira ngo bazagukurikire ariko iyo usa nabo ukisanisha nabo bakabona nta kintu barushije baricara bati pu ubundi sewe ko asenga simbona ameze nkanjye aha iryo jambo ntiryamukurura mureke mbabwire hari serivisi nyinshi tugenda tujyamo ngiyewe nk'ubu hari abantu nzi babarokore hari abo nagiye kwigisha hari abo nagiye gusura mu makorari menshi hari ahantu nagiye nigisha ibiterane nkababona ko ari abarokore ariko nimureke mbabwire uzi kujya ahantu ushaka serivisi runaka ukahasanga umurokore akakurebera ku rutugu ye baba we wamubona afite mikoro rero ariko ugatuti ngo arimo guhimbaza Imana ukumva birakubangamiye ukavuga ngo uriya asenga iki hanyuma ndakwinginze nimba uri umukirisitu ukaba ufite ishingano runaka urimo umuntu wese nakugeraho ajya abona kuri umukirisitu muri ka kazi ukora ujye ubyerekana umuntu nakugeraho avuga ati disuriya muntu uko akora senga umuntu nakugeraho akuruhukireho ndakwinginze ujye wera imbuto ahantu hose ugeze nongere kukwibutsa ko kugaragaza ko turi abakristo ntago ari ukubwiriza cyane no kuboneka cyane kuri kamera ntago ari ibyo byonyine kandi ikindi ntago ari ukubivuga cyane tubiririmba nta nubwo ari ukugendana bibiliya ngo batubone ntago ari ugufunga agatambaro nk'uko mba nakanigirije si ukwambara rukubita ihuku nka mugani warize icyo shatari igera ku birenge si ugutungana terere gusa ahubwo umuntu wese ukugezeho ujye umwerera imbuto imbuto zimara iki Impamvu Imana ishaka ko twera imbuto nuko imbuto abadakijijwe baziryaho bakaryoherwa bakadukurikira.
kugeza ubwo umuntu akubwira ati mama Charlene mama runaka runa ndashaka nanjye kujya kuvomera aho wavomeye. Ndifuza rero kukubwira ngo kugara gutandukana n'abadakijijwe bizakugirira umumaro. Nta kintu kizatuma abantu badasenga baza kuri twebwe nuko imbuto zacu n'imyitwarire yacu bizajya bibakurura hanyuma baze kandi abantu bahinduriye abandi gukiranuka bazaka nk'inyenyeri yo mu rutoruturu. Ndakwinginze isura yawe uko witwara imigenzereze yawe ujye utandukana n'abandi kandi reka nkubwire ubana n'umuntu mubi akaguhindura mubi. Burya hari igikundi ushobora kuzabamo hanyuma nawe bakagufata nkawe. Hari n'abantu ushobora kubishuti nabo mukagirana gakungu imico yabo ikakwanduza ariko hari ikijya kimbabaza ni gute abadasenga batwanduza ariko twe kuki tutabanduza. Umuntu rwose akakubwira ati ngwino njye kugusengerera nkujyana ahantu mu kabari nkugurire uwo ni umupagani kandi mu kabari niho asengera. Mu kabari niho asengera yibera ku mucanga niho asohokera niho bese ubuzima bwe naho ngaho yibera mu kabyiniro mbese naho ngaho. Ariko kuki wowe udashobora kumusohokana mu rusengero kuki imbaraga zabo zibakurura kuki mwebwe imbaraga zanyu zitabakurura kuki umuntu ashobora kukwandikira amagambo igihumbi muri telefone atubaha Imana wowe ukaba utamwandikira ijambo ry'Imana maze ibyo yakwandikiye bikaguhindura wowe kuki ibintu wamwandikira bitagomba kumuhindura. Ni gute bagukururira mu kabari kuki wowe utabakururira mu rusengero ni gute bakuganza iyo muri kuganira ibitekerezo byawe bakabiganza hanyuma ukagira ibiganiro bipfuye bitubahisha Imana kuki wowe ibiganiro byo kubaha Imana ngo kuki utabaganiriza ijambo ngo basogongeze no ku mwami wamenye. Ndifuza yuko utandukana n'abandi kandi nudatandukana na rubanda nudatandukana n'abatubaha Imana nudatandukana n'abadasenga sinkubwiye ngo mutandukane mu buryo bwo kubana sinkubwiye ngo ni mutandukane mu buryo bwo gufashanya ni mutandukane mu mico mutandukane mu myitwarire mutandukane mu buryo bwose. Twasomye ijambo ry'Imana muri Yeremiya 39 hari twasomye ijambo rivuga ngo iki ngo ariko weho ho kuri uwo munsi nzagukiza ni kuwiteka avuga kuri uwo munsi. Reka nkubwire iyo witandukanyije uba ufite amahirwe yo kutandura byinshi kandi iyo witandukanyije ba bantu witandukanyije nabo yavuga ati ngiye gusoma agacupa ukamubwira uti ngewe sika nkanywaho oya rwose ati hoye ngwino turajya ahantu ariko batatureba uti hoye rwose nubwo batatureba Imana yacu igeze ite iratureba ugatsimbara rukitandukanya nagira ngo nkubwire ngo wa muntu asigara avuga ati ha wa muntu yarakejejwe koko ariko ziyo bakubwiye ngo hari akabari katazwi kari ahantu muri gobyori wowe urafata ka whisky ujye uvangamo na ka tonike bari bubona ari tonike uri kunywa ubundi ushyire ba badata we hanyuma ukicarana n'abadasenga bakanywa akayoga na ukakanywa burya bagenda baguhema baravuga bati tu ujya wirirwa uti igihe cyawe ngo urajya mu rusengero njyewe nzigumira ku kayoga kanjye ntago nzabeshya Imana nkawe kandi burya Imana rero ubona yiciye mbese Imana ko izagukiza izakiza abantu ari wowe ukirishije ubwo urumva ubudahemutse ubu uri umuti wese wa mukobwa we uri umuti ku basore bakugana uri umuti ku bagabo bagutereta uri umuti wa mugore we uri umuti wa mugabo we uri umuti kuri ba bagore bakwiruka inyuma uri umuti kuri ba bakobwa birirwa bakwigiraho bya bindi ukwiye kubabera umuti bakwiye kukureba bagakira bakwiye kukwitegereza bagakizwa hari ijambo ukwiye kubabwira bagahindurwa naryo hari imyitwarire yawe ukwiye kubakurura bakamenya uwo wamenye ariko se bazaza birerembulisha bigerebesha kwa kundi nawe utangire wirebesha kwa kundi ngo uri umukirisituma ubwo se urumva utari kwicira Imana uyikuraho abantu Imana yakugize isumaku ikurura abadasenga kandi kambabwire nimba hari ikintu cyiza nuko ugera imbere y'umuntu ugahamya Imana wamenye
Imana Yesu yavuze ngo iki ngo nimutinya kumpamiriza imbere y'abana b'abantu ngo nanjye ntago nzabahamiriza imbere ya data. Ndifuza ko dukora ikintu cyatuma dutandukana n'abadasenga. Koko abantu bagende badutakariza icyizere bavuge ngo babanyamitwe babarokore uzukuntu no kuvuga ngo urakijijwe biteye isoni muri iyi minsi ngo uri umukozi w'Imana bitera abantu iseseme. Kubera iki? Abakozi b'Imana bagiye bandura barandavura bajya ku kazi bagasiga bibye umushyira mu iduka ngo agucururize agahita akura amaye akaguhombye ugasubira ku isuka. Umuzana mu rugo ngo ni umukozi wo mu rugo akakubera mubi. Uramwizera ngo ngubonye umugore mugenzi wawe ngo azajyaza kugusura akagutwara umugabo nuko babaye namahwa handa bameze nk'amahwa n'imishubi n'ibitovu umukoraho akaguhanda. Abantu bafite umujinya ibintu byo gusenga barabipfobeje kubera abantu b'Imana mwisanisha n'abandi. Ubwira umuntu gusenga ati wese kusenga wungutse iki kubera amanyanga yawe abazi. Nimunyemerere ba Kristo tureke guhombya Imana. Ubundi Imana ijya kuguhamagara yari yavuze ngo ikubyaze umusaruro. Reka nkubwire igihe kimwe ngo Yesu anyura ku giti hakinyuraho igiti ngo kandi cyari kigeze mu gihe cyo kwera cyari kigeze ku mwero wacyo kandi icyo gite ngo yari yaragifumbiye icyo gite yari yaragikoreye ibintu byose ngo cyere imbuto ngo arangije ngo agenda ngo agiye gusoroma imbuto ngo arye ariko ngo akigezeho ngo asanga nibibabi ngo icyokora kiratoshye icyo gite kimeze nk'abarokore bubu kiratoshye kiraririmba kiratoshye icyo gite kirabwiriza kiratoshye kirwa kivuga mu ndimi kiratoshye kirirwa kibwiriza kiratoshye kirwa giteraza haleluya z'imirambararo kiratoshye kirwa kivuga ngo yagitumye kiratoshye ariko nta mbuto ngo witeka ngo Yesu ngo arakitegereza icyo giti we harebe imvura yagushije ku bw'icyo giti hareba ukuntu yacyuhiye hareba ukuntu yakibagariye ngo arebye ibibati ufite ibibabi ariko ibibabi bitagira imbuto burya bimaze iki ubwo se wowe uhinze ibishyimbo bikazana amababi gusa ntibizana intete waba warabihingiye iki nsundi kukima mushaka kunguka mwenyine mbwiza ukuri uteye igiti cy'avoka cyangwa reka tujye ku maronji uteye amaronji hazamutse ibibabi bishishe iryo ronji ryagoma mu murima. Uteye amasaka arazamutse arashishe n'ibibabi gusa habuzeho intete ayo masaka ntiwayatema niwafata umuhoro ukayatemagura agashira mu murima amazi iki ugatera ibindi bizera hanyuma ngo Yesu ngo akirebye ati ndakuvumye wa gitiwe igiti ngo gihita cyuma. Nagira ngo mbabwire ngo turi ibiti byatewe n'Uwiteka kandi Imana idutera ntago yatujugunyaho nkuko umuhinzi haleluya ahinga akajya yuhira imyaka ye agashyiraho ifumbire y'imborera agashyiraho ifumbire mvaruganda nimba ngo ari NPK kangahe twajyaga tubyiga mu ishuri kera ho mperukiyeyo agashaka amafumbire yose maze akanagitera mu gihe cyacyo kugira ngo cyere. Yesu niko yadufumbiye. Reka mbabwire abantu mutera ndabwira abadakije mbwire n'abakijijwe nutera ntuzavuge ko atagufumbiriye uyu mugabo. Rero reka mbabwire iri koranabuhanga nubwo ryica ariko riranakiza ahantu hose. Ndashimira Imana yacu kwiza iterambere rakabyara haleluya. Abana b'abantu bagira iterambere ariko n'Imana irarigira. Ngewe hari ibintu namaze kubona abantu bigize abaserimo mwigira abantu ngo muhora muri za business kandi mujye mumenya ko muzapfa mu kazi siga ariko ijambo ry'Imana nunapfa uzaryana naryo mujye mugabanya n'ubunage wariko ntimukaba abahanga cyane n'ubundi yo business ubamo uhumeye ku mwuka Imana yaguhaye niyo gushoboza kuyikorerega ujye yihakanya nayo nabyo ni byiza ariko nimureke mbabwire. Nagira ngo mbabwire ngo dukwiye kuzirikana Imana kandi tukazirikana imirimo y'Imana kandi ikindi dukwiye gukora ikintu cyatuma Imana ya Isiraheli dutandukana n'abandi. Igitara kivuma kigira gute kiruma umuntu uzavuga ngo azagikuzima
umuntu uzarimbuka azagenda arimbuke pe. Imana yatanze ibyo kurya. Imana yatanze ijambo ry'Imana, hari abaryumva bakagira ngo turabasaza, ariko ubundi yo munyitegereje wenda hera kuri njye. Ubona ndwaye mu mutwe koko. Iyo ubona uburebure bwanjye umubyeyi w'abana batanu nkanjye usobanutse, koko ubona narasaze. Iyi kamera nirigwaho n'ugusara, ariko n'umusaza arasara akagwa ku ijambo. Imana yatanze ivugabutumwa, Imana itanga umurongo wo gukizwa. Umuntu utazakizwa azihangana she agenda she, kuko Imana yacu nta kintu itakose. Yaje kuyikora na buhanga, iducira inzira kugira ngo dutange ubutumwa bwiza. Bishatse kuvuga ngo muri telefone umuntu atunze habamo ibyo ashaka n'ibyo adashaka, ariko umutima wawe niho ukuganisha ku byo ushaka. Ubu umuntu yabishaka atabishaka ajya kuri nuza kuri izi mbuga nkoranyambaga, akababonye mama Charlene aratambutse, runaka aratambutse, ye ntacyo ujye ugenda ukubitaho gatoki ati iri jambo sindishaka iri jambo. Okay, nigwiriye ku karirimbo k'isi, ubundi wirira ubuzima rata ntacyo wirira iri jambo sindishaka. Ariko di waruzi ko Imana yagutegeye hariya, iryo jambo unyuze ha gatoki uti toka, ukanga no gukora subscribe tete ibintu byababarezi, ugakoraho ijambo se ubutumwa toka ukura muho muri telefone. Ibyo wirukana nibyo bizagucira urubanza ku munsi w'imperuka, kandi ibyo udashaka kumva, ibyo udashaka kureba, nagera ngo nkubwire ngo ni Imana ibiri gukorera mu bakozi bayo kugira ngo igutegure kubwire ngo nupfu zajya he. Rero ndashimira Imana ahantu hose ukandagiye ijambo risanga. Urajya kuri radiyo ugasanga haje umwigisha, wakatira hehe ugasanga hari umwigisha. Nagira ngo nkubwire ngo Imana yarabatangatanze kugira ngo mwumve ubutumwa bwiza. Ndabwira abatarakizwa, ndabwira ababimefia, mbwira abantu banegrija, ndabwira ababisuzugura, mbwira abantu bantibindeba, ndabwira abatabifitiye umwanya. Yabonye ko kujya mu rusengero bikugora, ibikwegereza muri telefone yawe, ibyo kuvuga ngo bakumarira mega, ubundi si bitagira umumaro mubamo, ntago bimara mega. Ayo mutakaza se mu byaha angana iki? Amavide wanyweye y'inzoga, inzoga se zarakubyibuhije? Inzoga wanywaga se n'ubwenge wari uri gushaka kugira ngo ugire? Nagira ngo mbabwire ngo nimukurikirane ijambo ry'Imana kandi muryiteho kandi ribahindure. Hanyuma narindi ku butumwa ndi kubabwira ngo nidushaka ukuntu twakwitandukanya n'abatizera. Kwitandukanya nabo ni ukwitandukanya mu buryo bw'imico n'imyitwarire yacu. Hanyuma Yesu arangije avuma iki? Avuma cya gita ati pu, ahita kivuma kigira gute kirumu. Hanyuma ndagusabye ngo nitwere imbuto. Hari abantu bakururwa n'umuziki, ariko rwose hari n'abakururwa n'imbuto. Imbuto zirakenewe. Ubu se wowe uhinze ibyo bishyimbo watungwa n'ibibabi cyangwa utungwa n'ibishyimbo nyine? Imbuto zirakenewe ku muntu uwo ari we wese. Kandi nagira ngo nkubwire ngo umuntu uzarya imbuto zawe agahemburwa nazo. Nagira ngo nkubwire ngo haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo Imana izabiguhembera. Uburimo kuyamamariza. Ubu se iyo umuntu yamamarije MTN ntabwo imuhemba? Ushobora kwamamariza umuntu se ntagire icyo agupangira? Ntago wakamamariza Imana ngo itere imbere, abantu bayizeho bayikunde bayigandukire, hanyuma ngo igukurire maho. Njyewe ndakwifuriza ngo garukira aho wari ugeze. Koko ujye kwihengekana n'abasinzi, mwese mujye kunywa inzoga? Ujye kwihengekana na ba basambanye ngo murajya kurya abana? He? Uzi ko ari umuntu ubibaze nk'iryo jambo pe ngo ni ukurya abana mu izina rya Yesu, kandi ejo wundi ukajya kubabaza Imana ngo urajya mu rusengero? He? Nawe bajye bakurangira abakobwa, uri umukozi w'Imana, uri umukirisitu, wirirwa ubaririza hari udukumi? Ubona Imana umuriro izagushyiramo utaruta uwo abapagani izashyiramo? Erega burya njye mbona abantu basenze nabi muzashya kurusha abandi. Niyo mpamvu reka nkubwire, aho kugira ngo ukizwe nabi wabireka ukabivamo rwose. Ariko koko urutonde rw'abagome Imana igusangemo? Urutonde rw'abagomera abandi Imana ikubonemo? Urutonde rw'abanyamashyari Imana igusangemo? Urutonde rw'abadakunda ijambo nawe ubemo?
urutonde rw'abarwanya Imana nawe ubemo. Itandukanye n'utintandukanya ibihano Imana yapangiye abatizera nawe izaguhaho, umuvumo wabo uzawufataho, kandi ukuboko kubi kw'Imana izabaramburaho rimwe nawe izagusangiza nabo. Ifunguro Imana yateguriye abatubaha Imana nawe uzafatikanya uzaryaho. Reka ngusengere, garukiraho wari ugeze, urakabije n'ukuri. Kuvuga ngo ujya aho batakureba ngo niho bikorera, aho batakureba si Imana ntihakurebera, aho batakuzi si Imana yo ntikuzi. Imana urushishi rw'umukara ku rutare rw'umukara mu ijoro ry'umukara, Imana irarwitegereza ikarumenya. Tugiye gusenga, reka nkwingingira Imana, ngaho ca bugufi mu mutima, wikomeza gukeresha ubuntu bw'Imana. Imana y'imbaraga zidasanzwe, Imana twubaha kandi twicaye imbere muri aya masaha, Imana idufasha kuvuga ndetse no gukora, Imana ikunda abantu yiremeye ubwayo, Imana ibyara kandi igaheka, Imana itaburi kugenza abayubaha, Imana igira imbabazi zivanze n'imbaraga. Imana, Imana duciriye bugufi aka kanya, ndagushimye ko wabanye natwe muri uyu butumwa, ndagushimye ko wabaye mu ruhande rwacu cyane, ndagushimye kubwo ijambo n'impuguro nziza uhaye abahungu n'abakobwa wibyariye. Ndabakumurikiye kandi ndabakweretse, kweretse abatarakizwa n'abakijijwe bakabivamo. Mana ndakwinginze ngo ntubarebe nabi, ijisho ryawe ryiza rigumane nabo, ukuboko kwawe kwiza kubarwanira urugamba rw'umwuka, ubahagarareho kandi ubimemane kuko uri Uwiteka. Imbaraga zawe zikomeye zigira ibyo zisohoza kuri bo. Ndasenze kugira ngo kugira neza kwawe kububake kandi ubahindure, ndetse ubahindukirize aka kanya, kugira neza kwawe bibagereho. Abari hafi na kure ndabasengeye, cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amena.